Byiza bakurikira Ubukungu Talks, hari umuntu wari watubajije ngo tugire icyo tuvuga ku matora yabereye muri Nigeria. Amatora yabereye muri Nigeria yatsinzwe na kugeza ubu ngubu magingo ya ibinyamakuru byose ndetse na komisiyo y'amatora bemeje Bola Tinubu Ahmed nk'uwo watsinze amatora, ahigitse Atiku Abubakar ndetse na Peter Obi. Nubwo magingo aya basabye yuko amatorwa asubiramo, gusa muri iyi video reka turebere hamwe uko amatora yagenze ndetse n'ibintu bidasanzwe byagiye biba. Tunibaze cyane kuri uyu Tinubu watsinze amatora, se nibihe bikeya twamenya ukaze neza. Guhera 2013 amashyaka yari ayoboye politike ya Nigeria magingo ya wenda tutagiye kure cyane, hari amashyaka abiri ariyo People Democratic Party cyangwa se PDP. Iyo yanayoboye n'igihugu guhera mu 1999 nyuma y'urupfu rwa Sani Abacha kugeza 2015. Hakaza noneho ishyaka ryatsinze ari naryo ryari ku butegetsi rizwi na All Progressive Congress. Iri ngiri ryabayeho mu makarita yakinwe neza muri 2015, aho bahuje amashyaka mato ane yari ahari kubera yuko PDP yari yarabaganjije. Ahangaha uwatsinze murabyumva wari uriho ni Muhammad Buhari. Muhammad Buhari akenshi kubera ibibazo Nigeria irimo, yaba abaturage cyangwa se urubyiruko rudafite akazi, yaba imidugararo iteye ubwoba kugeza n'abantu bashimutana bakaka amafaranga, Boko Haram ni ibibazo, amanayira ni ibibazo nayo yataye agaciro ugereranyije n'idolari. Abenshi nabo hari igihe ushobora kumva umuntu watsinze manda ebyiri ukibaza ubundi uyu muntu ni bwoko ki kugira ngo amere gutya, yanagize n'icyizere ubundi yanahageze ate, se ntago ashoboye nk'uko isi yose bivuga. Well, ikintu twakubwira muri politiki, ngo bano bagabo baba bafite za CV zabo kandi akenshi byagaragaye yuko CV zabo ziba zivuga. Uyu Muhammad Buhari tumuhereyeho tubibutsa yuko yari umujenerali ukomeye cyane mu ngabo hagati y'1961 kugera mu 1985, aho yari major, yageze no ku rwego rwa Major General mu gihe cy'imyaka 24. Yigeze no kugera ubutegetsi abona buri gukora ibintu bitari ngombwa, yaho yakoze coup d'etat ayobora igihugu hagati y'1983 kugera 1985. Murabyumva icyo gihe yanazanye amatwara amwe akomeye cyane, ari nayo afite aho ahuriye n'abamutoye muri izi manda ebyiri arangije batekerezaga yuko ari kakimeze. Yakoze amavugurura muri politiki ndetse cyane cyane mu bukungu, ndetse anazana gahunda yo kurwanya ruswa, ari byo byamuhaye amajwi abaturage babimwibukiraga, kuko muri gahunda yazanye hari harimo no kuzahura icyo bise kugabanya ibiciro by'ibiribwa, cyangwa se ibiciro by'ibiribwa byari bihenze, yashyizemo imbaraga ibiciro biragabanyuka. Hanyuma anashyiraho na gahunda yo kugabanya imisoro kuri za peteroli, ku buryo nibwo bayicukurira bo itabahenda. Ibi ngibi byamubereye ikintu cy'ingenzi cyane, ku buryo unakurikije neza imibare ya politiki ushobora gusanga impamvu banamutoye ikurikije grafe, uraza gusanga hagati ya 2014 ibibazo Nigeria yari itangiye kujyamo byatumye abaturage bamugirira icyizere. Ahangaha tunabibutsa yuko nabwo ntabwo ari ibintu yari agerageje guhera icyo gihe, ko kuva 2003, 2007 ndetse na 2011 yagiye agerageza kwiyamamaza, nubwo yagerageje agira kampeni ze zagerageje zitsindwa, kugeza aho 2015 Godfather cyangwa se political Godfather niko babita, babagabo baba bakomeye cyane, uyu Tinubu turi burebere hamwe, yamufashije gukaraga amakarita birangira agiye ku butegetsi. Ahangaha reka turebe cyane, ni ukuvuga ngo ibintu no guhera 2015 ntago byari bimeze neza na mbere yuko ajya, kwako muri 2014 babyibuka harimo n'ibibazo bya Crimea cyangwa se Crimea ifatwa n'Uburusiya buvanwa kuri Ukraine. Ibiciro by'amavuta byaragabanyutse cyane, bigabanyutse ibiciro rero muri murabizi yuko ubukungu bwa Nigeria bushingiye cyane ku mavuta, hanyuma bituma akazi kagabanyuka, amafaranga y'amanayira aratakaza agaciro. Gusa icyo gihe nawe nubwo yagiyeho bigabanyuka, noneho kugira bizanzamuke byaramanutse bijya hasi cyane, nubwo abenshi bagiye bavuga yuko yari yagerageje guhangana n'ibya ruswa, ariko icyagaragaraga ntabwo ari byo abantu bari bitayeho. Yanagerageje kuvugurura ibikorwa remezo, ariko abaturage bo ntabwo ibyo babyumvaga kubera yuko akazi kabuze, ifaranga ryataye agaciro, abaturage batishimye kubera yuko igihugu gishingiye cyane ku mavuta. Byose ni ibintu bamushinja, ku buryo magingo aya ngaya urebye ya mibare bajya bakora
ya approval rating cyangwa se abamushyigikiye byari byarageze kuri hasi ya 50%. Ni ukuvuga ngo byageze munsi ya 0 bigeraho kuri hafi munsi ya hafi ya 0, hafi gukuramo 50. Ni ukuvuga ngo arimo umwenda abaturage. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukuvuga ngo guverinoma ye ikizwi nuko yaganjijwe cyane n'abayobozi barya ruswa iba nyinshi cyane ku buyobozi bwe. Umutekano muke uragenda uriyongera bigera naho bashimuta imitwe y'iterabwoba nka Boko Haram nkuko bagenda babivuga, yose ifata igihugu bishyira hasi ibintu ku buryo nta cyizere cyari gihari. Ubundi none reka twiyizire ku matora maginga ya ibyo ni ibibazo abagiye kuza basanze. Ubwo amatora maginga ya ngaya hari abagabo babiri, hari uwo bita Bola Tinubu, ubu ngubu baze zuzuza imyaka 70 mu mwaka utaha, ariko niba nanone ya mibare dukurikije ibyo yerekse Chicago State University, izingi niyo wenda dushobora kuvuga tuti wenda we afite imyaka 71, akaba azwi cyane uyu Bola Tinubu, azwi cyane kuba yarayoboye Lagos. Hakazana Atiku Abubakar ufite imyaka 76. Aba bagabo babiri nimuze no kugira ngo ntago baziranye, baraziranye cyane kuko bigeze guhurira mu ishyaka ryitwa Social Democratic Party, nubwo haje kuba ikibazo rikaza kukurwaho na Sani Abacha muri 1993, ariko bigeze kuba hamwe. Uyu nguyu Atiku Abubakar babahanganye yanabaye vice president w'igihugu guhera muri 1999 kugera muri 2007. So urumva yuko nawe ntago ari umuntu woroshye. Hano ikintu twakubwira nuko Tinubu we ayobora Lagos, ikintu cya mbere yamenyekanywe ko akomuzi yuko ariyo bayitirira nuko yashoye mu bikorwa remezo cyane cyane, ndetse no mu bintu by'ingenzi bifitiye umumaro abaturage, harimo ibyerekeye na serivisi z'ubuvuzi n'ibindi n'ibyo. Nubwo nawe yatagiye byoroherwa kubera yuko hari amaskandale menshi yagiye amubaho, aho kuyagiye yafata bitugukwa cyangwa se ruswa, ndetse no kuba yarigeze kuba yakora ikintu twabibutsa yuko ari umucungamutungo, yabashije kuba yanyereza amafaranga yabashije kuva mu curuzwa rya heroin muri Amerika, ibintu yanahaniwe amafaranga atari make cyane. Hanyuma hakaza Abubakar Atiku, uyu nguyu ni umu businessman, gusa nawe yigeze kuba mu ishyaka rimwe na uyu nguyu Bola Tinubu. Ahanga ikintu twakubwira, nawe afite ibibazo byinshi kuko nawe bamushinje yuko yagiye arya ruswa, nubwo ari umu businessman cyangwa se umushoramari cyangwa se babandi bita ba rwiyemezamirimo ukunzwe cyane kubera icyo kintu. Ariko aba babiri nibo bari bazwi cyane mbere yuko haza umugabo uteye ubwoba kandi wari unabahangayikishijwe uzwi nka Peter Obi, kubera yuko abantu twita urubyiruko ndetse nabo bita middle class cyangwa se babandi bari aho ngaho babayeho batitaye ibintu by'imikino ya politike z'abasaza, cyangwa se aba bagabo baba bafite ibyo bakoze muri politike z'ibihugu, bari bashyigikiye uyu mugabo. Ndetse tunababwira yuko nibwo bwa mbere umuntu wa gatatu mu mateka ya Nigeria abashe kugira amajwi 26, ntago byigeze bibaho. Buri gihe babiri baba bahanganye abandi bakaza baherekeza. Peter Obi yakoze amateka nubwo atatsinze. Ahangaha no kuvuga ngo bakoresheje systeme y'ikoranabuhanga, abakipe bakinnye agakino gakomeye cyane ku buryo systeme bakoreshaga fingerprint na facial recognition. Ibintu ibi bya facial recognition yandi ushyiramo isura yawe ngo barebe niba bihura n'ibikumwe watanze. Ahangaha ibintu twababwira yuko umukino ari hano wakiniwe kubera yuko amatora yagiye atinda kuza cyangwa se ibisubizo byabo byatiye bitinda kuza. Ibintu systeme cyangwa se komisiyo y'amatora yabo yavuze yuko ari ibibazo bya tekinike, ariko mushobora kubyumva nta wamenye ibyo ari byo. Ahangaha kuko murabizi case yabaye kuri Trump muri Amerika, nabo bakoresheje izi systeme, ubwo na murabyumva nta wamenye ibyo ari byo cyangwa se abafite ukuri, kuko amajwi akimara gutangazwa Obi ndetse na Abubakar bose basabye ko amajwi yongera agasubirwamo cyangwa amatora yongera agasubirwamo. Ahangaha ikintu twakubwira ni iki: Tinubu nubwo yatsinze amatora muri Nigeria yose, ariko Lagos nk'ahantu yakoreye ibitangaza, uwitwa Peter Obi yarahamukubitiye kabisa. Ibintu bisobanuye ikintu kinini muri politiki y'abanyanigeria, biri kubereka yuko aba godfather cyangwa se aba bagabo bakoze ibikomeye mu gihugu, bisoboka yuko revolution igiye kubikaragira. Tunabibutsa yuko Peter Obi ni nawe mutoya mu kubarusha, kubera ko Atiku Abubakar afite 76, uyu nguyu ugiyeho Bola Tinubu uyu nguyu
Bola Tinubu uyu nguyu we afite imyaka 70. Ni ukuvuga ngo Bola Tinubu Ahmed ategerejwe n'iki? Ni leta ifite amafaranga makeya, ni ibibazo by'izamuka ry'ubukungu cyangwa se ry'ibiribwa. Ahangaha tukavuga n'urubyiruko rudafite akazi, ndetse no kuba imitwe yitwaje intwaro yariyongereye, ndetse no kuba za rusahurirana mu nduru zarateye ku buryo ziba abantu ku manywa bifata ku ngufu, ndetse n'ibindi bintu bibi cyane, ku buryo Nigeria imutegerejeho byinshi. Ubwo we yayamamazaga avuga ko it's my turn, cyangwa se ni igihe cyanjye, reka turebe icyo agiye kwerekana. Hanyuma tugiye twasoza tubabwira mu ncamake z'uyu mugabo ugiye kuyobora Nigeria. Uyu mugabo witwa, amazina ye yose ni Bola Ahmed Adekunle Tinubu. Uyu mugabo akaba yarize muri Chicago State University, ahiga accounting cyangwa se icungamutungo. Hanyuma akazi ka mbere yagakoze muri Mobil Nigeria. Ahangaha nyuma yaje no kujya muri politiki, ariko nkuko nabibabwiye yahuriyemo na Atiku Abubakar bakora ishaka ryiswe Social Democratic Party, ryaje guseswa muri 1993 bakuyeho Sena. Icyo gihe yaje guhunga igihugu, aho yagiye gutangira campaign zo kugarura demokrasi, aho we ubwe yakoze ikiswe social cyangwa se Social Democratic Coalition. Ibi ngibi yarabikoze ari muri hanze y'igihugu, nyuma y'uko Sani Abacha yitabye Imana muri 1998. Nibwo uyu mugabo yagarutse, ari nawe bitirira yuko ari we mu broker wafashije Buhari kongera kugaruka mu gakino, nyuma y'uko 2011 yari yatsinzwe, amufasha gutsinda muri 2015. Ibintu nawe kandi tunabibutsa yuko amateka mwibukira yuko ari we wahinduye Lagos akayihindura igitangaza guhera yiyoboye muri 1999 kugera 2007. Nubwo nkuko twabibabwiye mu dukuru tudasanzwe two hirya ya politiki, akenshi yayigeze kuvuga yuko yakoreye amafaranga menshi, kuko uno mugabo ni umukire kabisa. Avuga ko yari amafaranga yakoreye akora muri Deloitte, ariko Deloitte nka company ikomeye yavuze yuko itigeze imuha akazi. Muri 1992 nanone yigeze gushinjwa na Amerika yuko yaba yaranyereje amafaranga afashije abantu bo muri leta ya Chicago, hanyuma mu bacuruzaga heroine arangije abafasha kunyereza ayo mafaranga. Nubwo yabikemuje ibihumbi 460 by'amadolari, ariko we n'ubu ngubu yakomeje kubihakana. Reka twitege iby'uyu mugabo se ararahira mu kwezi kwa gatanu, ubwo Buhari ari bavuye ku butegetsi. Ese amatora arasubirwamo? Gusa igihari nuko niwe watsinze magingo aya. Ibi nibyo twatubabwiye. Ciao, shalom na huta.